Uyu munsi rero kuri Bosca butura mu gice cyacu twahariye ubwiza ndetse n'imyambarire beauty and fashion twaguteguriye bimwe mu bintu bishobora kugufasha kugira ngo ujyora usa neza yaba ku ruhu ndetse no mu myambarire. Tugiye rero mu bijyanye n'iby'ubwiza mufitiye beauty tips cyangwa se ibintu bigera muri bitanu wakora ukajyora ubengerana. Stay in touch. Ikintu cya mbere rero ugomba gukora ni ugushyiraho ingamba zishobora gutuma uruhu rwawe ruhora rumeze neza ukarurinda gukanyarara, aribyo bita skin care routine. Ibingibi rero ni ugushyiraho uburyo buhoraho bwa buri munsi, amanywa ndetse nijoro, wifashishije wenda amavuta cyangwa se kwirinda ibijyanye no gukanyarara kuruhu rwawe. Angaha rero ikitwa kugerageza uruhu rwawe rukoroha mbere yuko ujya kuryama, pana kujya kuryama na makeup cyangwa se kujya kuryama udasukuye isura yawe. Stay in touch. Ikintu cya kabiri rero ushobora gukora kugira ngo uruhu rwawe rujye ruhora rumeze neza, ahangaha bakubwira yuko ushobora kujya wifashisha amazi y'akazuyaze yaba mu gusukura uruhu rwawe cyangwa se ndetse no kuyanywa bihoraho, hanyuma ugakoresha ikitwa radiant skin. Yanga akaba ari amavuta agufasha kuba uruhu rwawe rwahora ruhehereye. Stay in touch. Ikintu rero cya gatatu ushobora gukora cyafasha uruhu rwawe ni ugukoresha ibyitwa sunscreens. Ibi ngibi rero birinda uruhu rwawe ya rayon soleil cyangwa se ya mirasire y'izuba iza kwangiza uruhu rwawe. Stay in touch. Ikintu cya kane rero ushobora gukora kigatuma ibijyanye n'uruhu rwawe rukomeza rutengamaye, icyo bita health diet. Ahangaha bakubwira yuko ugomba kujya wibanda cyane ku kurya imbuto z'amoko yose, imboga, kandi ugafata indyo yuzuye. Indyo yuzuye ibirimo ibyubaka umubiri, ibirinda indwara ndetse n'ibitera imbaraga, bityo rero ngo bizatuma uruhu rwawe ruhora ruteye amabengeza. Stay in touch. Ikintu rero cya gatanu ugomba gukora kugira ngo utengamaze uruhu rwawe cyangwa se wite ku ruhu rwawe uhore ugaragara nk'umwana muto nubwo waba ufite imyaka 50, burya ngo kuryama neza bishobora gutuma uruhu rwawe ruhora rusa neza kandi rubengerana. Ngibyo rero ibintu bitanu ushobora kujya ukora nk'imyitozo ya buri munsi nimba ushaka kujya uhora ugaragara neza. Stay in touch. Ndaje rero mitenguha n'izindi tips wakwifashisha kugira ngo ibijyanye n'imyambarire yawe bijye bihora ari mudasobwa. Sinza guteza ataka impoza kwiga muri kiga witani umuntu wabukabu wanje bitamatsiko yako gaseke aharubanza rinjye wakaremewe. Yes, mu bijyanye rero n'inama naguha kuri fashion cyangwa se imyambarire, ikintu cya mbere ugomba gukora mbere na mbere ni ukumva wowe uri comfortable cyangwa se kumva ko ibintu ugiye kwambara ubyishimiye nyine ukumva urisanzuye, kabone niyo waba utambaye ibintu byiza cyane wenda ugendeye kuko abandi bari bukubone, ahubwo wowe kumva nyine uri comfortable wisanzuye nyine mu myambaro wahisemo. Ibingibi kumva nyine ko outfit wambaye looking good kuri wowe kandi ukumva wisanzuye mukumva kuberewe mbere na mbere ku giti cyawe, ibingibi ngo bizagufasha guhora nyine usa neza mu bantu. Stay in touch. Ikintu cya kabiri rero ugomba gukora ku bijyanye na fashion cyangwa se imyambarire, ahangaha ni ukugerageza kuvanga imyenda